We yashatse gukora ikintu abandi bakobwa batarakora. Uzi gutegura umuntu ibintu nka biriya yarenza akajugunya n'ukeka akajugunya ibintu byose akaguca amazi mana y'u Rwanda. Uziko nyine muri iyo minsi yagiye uziko yagiye muri koma. Turabasoje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose impande n'impande reka ngushimiwe wakoze subscribe ndetse nawe utayikora ine mwanya mwiza kugira ngo uyikore hanyuma rero nk'anje nk'ibisanzwe Yawe TV turabashimira by'umwihariko ndetse tunabifuriza kuzagira umwaka kugira umwaka mushya muhire hanyuma nk'uko muri kubibona ndi kumwe n'umukobwa mwiza nawe rabiti byiza akoro kuri kunjya kure cyane ukegama eka ngoje hafi amakuru ni meze goye kaze kuri Yawe TV murakoze ya kutangira wibwira abakunzi ba Yawe TV by'umwihariko abakurikiranye kino kigano nitwa Noela maba ndumukinyi wa filme cyane nibanda muri comedy ariko na filme ndazikora hanyuma Noela ni muntu ki ugiye gumusobanura ku bantu batamuzi Noela ni umukobwa ushima Imana ndetse n'abantu Noela akaba atuye Kacyiru ntumva nabindi Oga kawai ese vuga ngo Noela ni single and searching or not ndi single kabisa na sharingira Noela kuri umukobwa mwiza uri kimugira ubireshe ha ntago byoroshye nyine wenda wasanga bitaragera oya wenda ndategereje hanyuma iminsi myinshi Noela twaraboranye dore ko narya ari hari umwaka ushize ryari wigize idolari ndakeka niho wari waranyenze nye oya wigize idolari umwaka se wakugendekeye gute muri make mwaka wa 2020 mana yanjye reka nkubwire pe uyu mwaka nawutangiye nabi siko nawutangiye mu buriri njyewe byageze ubundi urabizi ko umwaka bawura saa sita ariko saa mbiri naryamye numbaze ngo bahoreje gute nyine ko nyine watangiye nabi kabisa nihe komedi uheruka gukora Noela komedi uzamera kukubona njyewe ari naho nshaka kuvugaho mperuka kukubona ahantu ufite keke wabaye fiye doneri wari ufite ubukwe byagenze bite nyine kiriya gihe uriya yari sister uriya mukobwa twari tugiye gukora surprise sheri we nyine birangira keke nyine abantu bayijugunye cyane narababaye ni ukuri mbabarira umbwire kuko biriya ni ibya nyabyo ni bya nyabyo kuri abantu benshi bavuze ati sibira bintu ntago ari byo cyangwa mutubarize mutubwire none twagira ubuntu bwo guhura na Murumuna we ariwe Noela ariwe turi kumwe aka kanya Noela ndagira ngo use nkusobanura cyangwa se tubwire uko byagenze kugira ngo bira bintu bigende kuriya hanyuma abantu wenda batari kubyumva neza ni umukobwa watereye umuhungu mwoka byarama birangira umuhungu rwose abyanze ati never ntago nabyemera Noela arahibereye nk'umuntu wari uhebereye n'ubundi reka adusobanura tubwire byagenze gute yene kuvuga ngo uri ni sister wanjye bura barakundanaga bamara igihe kirekire ako kwa kundi gukundana n'umuntu ariko muzi neza ko muzabana hari ukuntu ba mubiganira nk'abantu bakundana ubizi neza ko muzabana ariko ukabona ari gutinda kubikubwire gutera ifi noneho ukavuga ati reka mbyikorere noneho yabanje ngisha inama ariko ni ukuvuga ngo twe turi mu rugo arambwira Noela akantu nshaka kungiraho inama ariko urumva nyine nka sister wawe yagiye uvuga ati ni ibiki se ushaka kungiraho inama bwa mbere abimbwiye nko mu kwa kane mbwira ati n'umwaka wa 2020 yambwira ati hari ikikorwa nshaka gukora ariko kibazo ko turi muri covid ni covid yari itangiye gutyo nabwira ati rero nyine ndamwumva ndabwira ati okay waba uri witonze kuko ibintu ni ibintu utaba tutegura ni hagati yanyu mu byumvikanaho kuko ntabwo n'umuhungu wenda sinzi arabanza akayo neza niba umukobwa azabyemera nyine mbona nyine bimuvuyemo nyuma arategereza nyuma ejo bundi muri kwezi gushize nyine mu mezi ashize nambwira ati none noneho njyewe nabaye seriye
ngiye kumuterera ivi ne ngiye kumupropose nabyemera nta kibazo nabyanga ako we yarefite kize ko nyina umuhungu atabyanga ko yukundana n'umuntu mu mukundana muziranye cyangwa zibyabaye eh turitegura kuko nundi byari muri corona kandi ntago abantu benshi baye bemewe inshuti ziwe none ikindi sha uzi gukora ikintu ukaza n'umunyamakuru uriya twe tuziko nyine ari bugire afata amafoto nyine akadufotora ukuntu biriwe eh we kumbere kwifatira video tavuga tubwo ari video ni kwa kundi azayibika kujya azayikwereke wenda byaciyemo anje turabitegura neza turabitegura njye nagiye nakugura cake cyabana yanjye uzi kugura ikintu ukora wakijugunye uzi ko ari isubira inyuma kuyifata uzariyo neza mba nyifite yahita nkayisubira inyuma kujya nyiramire bikanga nyine njya kuyigura twandika amagambo twe twanditseho amazina y'uriya muhungu wonyine n'uriya nyine will you marry me nawe urabyumva ariko nawe urabyumva urumva noneho turabipanga neza urabona ko hari imitima twari twateguye ukizi gutegura noneho kuko aribo bari babyumvikanye umukobwa ye yamubwiye ati turaza guhura ndaza kubwira ahantu nsanga umuhungu aje akihagera mana we ntabwo turi ubwoza bwinshi ufite keke nzi ko agiye ahita abyemera tugakora ibirori yewe ahita yinaga cyane numva byabaye agahinda nyine byari bibabaje pe nawe tekereza ari wowe ugategura umuntu ikintu akagukatira ni ukuri ko imana ngiye narize si uko kubeshya yasubiye inyuma cyangwa se yabijugunye avuga gute njyewe bitewe n'ukuntu nari nanjye urumva sister wawe uba wimajinye neza ko ibintu ari nk'ibyawe nta nubwo nitaye kuvuga ibyo ngo yaranaza yigendera nyine njya kumuhoza muza kumfyanse mbwehangane yarize mana we nyine nanjye kwihangana byanze nyine wa muja mundi we bari kumwe bajya kumubaza hagarara ndori hagarara kuko kikoze ibi ngibi uradusebeje nako kandi naho umunyamakuru afata ibintu byose ntago bavuga ngo ngarafata ngagice nyine kwa ngo nta kintu urumva byose yarabikameye nyine ndori nawe hanyuma rero nge mfite ikibazo cy'amatsiko muri kuganira ibyo bintu byose byo kumubwira ababyeyi banyu ntabwo bari bazi ibyo bintu muri gukora cyangwa bikoraga rwihishwa wari ukuntu ababyeyi ushobora kubabwira ikintu ariko ibyo ntabwo wamubwira ngo ndi kuko ntabwo bari bahari uzi ko ari nk'ibintu biri hagati yanyu tuvuge wenda ufite nka aniveseri ushaka kuyipanga turi wenda muri nka bangahe ntabwo wajya kubwira abantu bose wenda twari tuzi ko wenda ababyeyi tuzababwira nyine byaciyemo ako buriya we yamuhaye impeta kujya imwambike ako umuhungu ntago we yabaye ntago yabyumvishe neza yumvishe ari nk'agasuzugo kuko yaranabivuze njye narabyumvise hari amagambo yavuze ngo n'agasuzuguro ngo ntago yaneguje ako umuntu mukundana ntago akabaye kuba wavuga gutyo wenda ngo n'agasuzuguro kuko reka mubwire n'ubundi si bavuze ngo ni uburinganire se kuko kise ni uburinganire kubera ki niba bavuze ngo umuhungu n'umukobwa barangana nyine barangana urenze neza uri kubivuga nk'umuntu neza neza byare njyewe ni ukuri narababaye n'ubu ndacyababaye naza kunsaba imbabazi nkanjye wenda tuzicara ndora ansaba imbabazi yamusabye imbabazi ku giti cye nanjye ndashaka azaza kunsaba imbabazi kuko ni ukuri narababaye umukobwa bakundana namwemerera cyangwa akamuha imbabazi wenda bazakomeza hanyuma rero nkanowera bicaje bakabwira igitekerezo cy'uko bagiye gupropose umuhungu na hano tuzi neza ko mu Rwanda reka mvuge hano mu Rwanda reka nayo kuvuga mu bindi bihugu reka mvuge hano uri kumva umukobwa nyine ntago biba byoroshye cyane kuko umukobwa abasha kubwira umuhungu ko amukunda ariwe umubanje ntago ntekereza ko ari ikintu cyari cyafata indi ntera ku buryo wavuga ko ari kimwe kimwe ku buryo bavuga ngo abakobwa basigaye bapropose abahungu nyine 100% nyine n'ababikora wenda bikora gake gake noneho bigeze ku rwego rwo gupropose umukobwa bari wupropoza umuhungu icyo gihe ari kubikubwira nowera ni irihe jambo wamubwiye wumvise ari bwa buringani umaze kutubwira cyangwa se wumvise atari ibintu bisanzwe umugira inama wamubwira ati se wategereje kuko ni ukuvuga ngo mu mateka y'abanyarwanda nubwo bwa mbere byari bibayeho wenda twabonaga wenda mu bindi bihugu ugasanga muri amerika bapropoje
ariko mu Rwanda n'ubwa mbere pe n'ubwa mbere mukobwa araproposhe muhungu ariko ngiyewe nkanje ngiye no uri kumbyumva numvaga ari ibintu bisanzwe ariko bwa mbere ngisha inama ngaye wabanje kwitonda ukabanza ko nyine ugategereza kureba koko we nibazabikora nibazagupropose no wera wo yangomba kumupropose kuko ndakeka n'ikintu we yashatse gukora ikintu abandi bakobwa batarakora ariko umuhungu ntago nyine nawe yabaye nk'abanyarwanda nyine urumva ko abanyarwanda nyine turacyafite imyumvire yihariye itandukanye n'ibindi bihugu zanjye numvaga nta kibazo hanyuma abandi wenda ku ruhare rwawe cyangwa ku ruhande rwawe abandi babifashe bati wenda mwakoze aka groupe nkuko wabitubwiye mwakoze aka groupe muravuga no muri kuvuga abandi bo bashuti be cyane cyane ko watubwiye ko hari n'abashuti be mwagiye mwadingamo bandi harimo n'abanyamakuru abo buse bo bazaga bashyigikiye igitekerezo cya confiance cyangwa ntago bari bagikigize oya inshuti byanze bikunze inshuti zazikumva njuti zatwe zose zaze zimushyigikije sibyo twe bose bumvaga ko nyina ari igikorwa cyiza nubwo bose bataje ari benshi ako bambwa courage ni byiza turagushyigikiye yari innovation yarakoze mu Rwanda yaciye agahigo mu bakobwa ba mbere numwe mukobwa wa mbere mu Rwanda uteyive ni wo waciye agahigo rero nibaza gutanga wadi bazamuhera niba ariko wenda iyo abikora a proposal umuhungu akabyemera mana byari kudushimisha twese ako uzi gutegura umuntu ibintu nka biriya yarenza akajugunya rero keka akajugunya ibintu byose akaguca amazi mana y'u Rwanda nabuze icyo kuvuga wabonye ko wowe nyuma nyine barambajije ariko nuko iyo marira yari yaje hanyuma se nyuma yuko bigenze kuriya confiance byahise bigenze confiance umva byananiye yananiye kubyakira none urabyumva wenda bijye binabaho ugasanga nk'umuhungu akati umukobwa umukobwa akananirwa kubyakira none utekereza wateguye kumuproposa akabyanga nyine ukabona nyine aguciye amazi ibintu byose abigize nyine nk'ibintu bisanzwe mana uziko nyine muri iyo minsi yagiye uziko yagiye muri koma n'ukuri kubera ko nyine we kubyo yumvisha uziko yagiye muri koma bura twavuye hariya nyine ubona nyine wenda turi kumbwa ihangane nyine tumwihanganisha ako nyuma byaranze uziko uburya muri nyine mbere kera nyiri umwana bavuga ngo umukobwa arwara muru ngo akarwara umunga muru indege yarayirwaye n'ukuri ajya mu bitaro mana ndavuga ati soko ko mana i Rwanda akajya nyine nkajya mu wazise umva umeze ute muri wowe ndumva nyine arumva ko basi ndori yaza hafi iwe bakabonana ako ndori urumva yari yararakaye nawe avuga ati ransebeje ntago ne wanyice kuko ndori yafite urugendo agiye kujya muri Kenya ariko urumva ko byese yabise bisubika kugira ngo aze arebe amurebe mu ngo imana y'i Rwanda nyine umva byari bibabaje n'ukuri no kubisubiramo ngiye mba numva ikiniga kiraza n'ukuri yaje kuva mu bitaro atese cyangwa kuvuga ngo umuntu ntabwo wakumva kuko niba umuntu wahe wenda akoreye ikintu nk'icyo ngicyo agiye muri koma cyangwa agiye mu bitaro byanze bikunze no kugira ubwoba nayo yagize ubwoba ukageza ukamureba akamuhumuriza gake gake arakira nyine ariya kera ariko mana abahungu batubabarire rwose mubara se bariyunze cyangwa biri mu nzi ubu nyine ntabwo urumva umuntu wakoreye ibintu nk'ibyo ngibyo noneho ibyo wakoze byaragiye hanze urumva ko isi yose yarabibonye ni ukuri gerageza no kubyuka kuri radiyo bari kubitera ku manteri abantu bagahamagara uriya muhungu nyine bagahamagara nyine abantu bose barabibonye ubona kuvuga ngo yaba confiance afite ishusho abantu bamufashemo wenda abandi cyangwa n'uriya muhungu ariko nyine kwiyakira byari byaranze ariko nyine asigaza gake gake akaza kudusura gake nyine ntabwo yasa nka mbere umva nuko imana nanjye ntabwo njya muvugisha ntabwo navuga kumuvugisha hapi sha uzi kunyura ahantu njye nanyuraga ahantu turi nuwera na sister murumuna wa mukobwa babenze ni ukuri uzi ko noneho nagiye rimwe muri gare kuko igihe bafunguye nyine rimwe nijya muri gare nashaka gutega moto abantu baramaga kuko akunda uba gukora ikiziga dusobanuye se biriya mu bintu nibyo noneho karibuka vuba semana i Rwanda
nkabaga ngiyewe ntago nababeshya bira bintu n'ukuri kuko abantu benshi barambaza no we ratubwire ya ni filime mwakoze mwashaka kwiyerekana mwashaka ko abantu babamenya iki ariko bira bintu byari ukuri nibyo nibyo hanyuma sinabura nkawe kugiti cyane ndamutse nkubajije bira ushobora gutera ivi cyangwa ushobora kukubwira umuhungu kumukunda ushobora kubona umuhungu kamukunduka bikaba ngombwa ko umurwayi indege kamubwira ati nyene naragukunze shaka ko tujya mu rukundo reka nkubwire pe bitewe n'ibintu byabaye kuri sister wanjye sibyo ni nkaho sunavuga gute yamusebeje nyine nayise oya nabyo nakora wenda na sinzi ariko umva ndampfira muri nyagasani bijye bikubahose cyangwa byakubaye ubwo ndamuno ajye ubone umuntu ukamukunda ariko ntago binge najya kuri wa rwego kuburyo numva umuhungu nyine ewa nabyereka abantu bose oya ari we nyine naye mwereka nyine nabimubwira ariko nabyo nakora ndabihakanye nabyo nakora hanyuma rero turi ku musozo w'ikiganiro cyacu ni irihe somo ushobora kuwakuyemo cyangwa se ni nihe nyigisho ushobora kuba wabwira abantu babonye icyo kiganiro urabanza tubwire isomo wakuyemo ndetse natanga isomo wende cyo nababwira wende cyambe ndabwira ku bantu babonye iriya video bakavuga ni filme nabwira yari filme byabayeho wenda byatuye ni isomo ku bandi bakobwa se byo kuba utavuga ngo ura kugira ngo ujye gutegura umuntu kintu kibanza witonde umenye uwo ugiye kugitegurira kwa igihe ushaho gutegura ko ngatendanoye nange ngiye kumukorera anniversaire ugasanga gasasa imbikunze wo nyine utegure umuntu igikoreye umuntu kintu ubizi neza ko kiri umushimishe kandi kindi tureke guhubuka sibyo buriya yicara akabwira wenda akagisha inama ababyeyi akabwira peri na mera akabwira ati ngiye gukora ikintu byanze bikunze hari inama bari kumukira ariko nawe nyine barabibonye nyine bumva bo ku giti cyabo bumvise nyine mana nitekereza nayo umuviye yumvise ngo umukobwa yateye ivi baramukatira nawe urabyumva ariko nicyo nabwira nyine abakobwa bandi kwihangane ibyacu bizaza dutegereze cyane hanyuma reka nshimire nawe waduhaye umwanya we tukaganira ndetse akanatuganiriza twarababwiye ko ibintu byose tuzadukora ariko harimo inyigisho ndetse no kwigisha abantu bamwe na bamwe bakobwa mwihangane mutegereze abahungu ba propose nimuzabe nka confiance ariko no ku propose sa nta n'iki nta n'iki ndega bitwaye suburingane se mugani wawe namwe muraza kuza kutubwira uko mubyumva ese gu propose umukobwa propose umuhungu ari kibazo cyangwa se tujye dutegereza mu du propose igiye se umukobwa yabonye ko umuhungu yamutindiye we why not atabikora Ni kuri yawe TV ushobora gukutera comments yari Ange nk'isanzwe bye bye